abatwifurije ibibi, abaduhohoteye, abatuvumaguye, twebwe turabaruse, tubakiye imigisha imbere yawe. Uwiteka ubahe umugisha, Uwiteka ubahe kurama no kuramba n'imiryango yabo mu izina rya Yesu. Abatwifurije ubukene, Uwiteka ubahe gutera imbere. Abatwifurije urupfu, Uwiteka ubahe kuramba. Abatwifurije kudashaka, Uwiteka ingo zabo zikomeza mu izina rya Yesu. Abatwifurije kuburagizwa, Uwiteka ubahe gutuza, kandi amagambo mabi batuvuzeho yose Uwiteka uyarimbure mu izina rya Yesu. Uwiteka uyarimbure mu izina rya Yesu. Ndatura ko abana b'Imana turwanywa muri byinshi, ariko Uwiteka uturinda muri byose. Uwiteka uturinda muri byose mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka nakwingize ngo imivumo yose ababyeyi bacu batuvumye mu bujiji, batuvumye mu burakari, imivumo yose ababyeyi bacu batuvumye batabizi, bazi ngo barimo baraduhana, Uwiteka turayivuguruje mu izina rya Yesu. Turayivuguruje. Kandi n'imivumo twivumye natwe ubwacu, yaba mu bwihebe, yaba mu gahinda, turayivuguruje. Imivumo yose turayivuguruje mu izina rya Yesu. Imivumo yose yavumwe abana b'Imana ndayivuguruje mu izina rya Yesu. Imivumo yose yavumwe abanyarwanda ndayivuguruje nonaha mu izina rya Yesu. Ndatura ko abanyarwanda turi abana b'Imana. Umuvumo wose aho waba wihishe uri ku munyarwanda hari hose, umuvumo nurimbuka. Nurimbuke mu izina ry'Umwami Yesu. Rimbuka, rimbuka. Ntago abanyarwanda ari umugabane wacu kugirwaho n'imivumo. Ntago imivumo ari umugabane wacu. Imivumo yose yavumwe abanyafrika ndayivuguruje mu izina rya Yesu. Umuvumo w'ubukene wavumwe abanyafrika ndawuvuguruje nonaha mu izina rya Yesu. Umuvumo wo kuryana wavumwe abanyafrika ndawuvuguruje nonaha mu izina rya Yesu. Umuvumo wo gukenyuka wavumwe abanyafrika ndawuvuguruje nonaha mu izina rya Yesu. Uwiteka ndatura ko imigisha ari wo mugabane wacu. Ndatura ko umugisha ari wo mugabane w'abanyarwanda mu izina rya Yesu. Ndatura ko kubana amahoro ari wo mugabane w'abanyarwanda mu izina rya Yesu. Ndatura ko kubana mu rukundo ari wo mugabane w'abanyarwanda mu izina rya Yesu. Kandi ndatura ko gukorera Imana ari wo murage wacu mu izina rya Yesu. Uwiteka rero ndakwingiza ngo bane natwe, kandi mu izina rya Yesu ndahambira buri mudayimoni wese washyiriyeho kurwanya abana b'Imana. Ndamuhambira mu izina rya Yesu. Ndamuhambira mu izina rya Yesu. Abadayimoni bakora bucece, abadayimoni bakora bihishe bagambiriye kudutera ibicu, aba badayimoni bose nibarimbuke mu izina rya Yesu. Uwiteka rero habwa icyubahiro. Uwiteka ndagushima kubw'imbabazi zawe. Uwiteka kandi ndagushima ko udutabaye mu izina rya Yesu. Uwiteka nakwingiza ngo kubw'isezerano ry'amaraso ribonerwa muri Kristo Yesu, imivumo yose turiho uyitesha agaciro. Imivumo yose turiho uyitesha agaciro mu izina rya Yesu. Kandi ndatura ko imivumo yose tuvuyeho mu izina rya Yesu. Uwiteka uri Imana y'ukuri, uri Imana y'amahoro, icyubahiro n'ikibi cyawe, kuko utabawe na Kristo abatabawe by'ukuri. Uwiteka umugisha niwo mugabane w'abana bawe, umugisha niwo mugabane wacu mu izina rya Yesu. Icyubahiro n'ikibi cyawe Uwiteka mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.